bagendera mu kigare, kandi abantu babashuka bo ntibabipostinge bakabishinga. Icyaha ni gatozi. Ikindi abantu bakwiye kumenya, Godfather ni umuhanga kandi afite inshuti nziza. Ntabwo abantu bazi ko wumva kandi uganira n'abantu bafite ubwenge. Niyo mpamvu mu biganiro byawe iteka wa hostinga ukavuga uti sinshaka ko muvuga kuri iki kintu, turimo turavuga kuri iki. Umuntu yakizamukaho ukamumutinga cyangwa ukamumanura, ese bibwira ko buriya ari ubuswa? Kuki niba twavuga kuri televiziyo utashaka ko umuntu avuga kuri radiyo? People doesn't know that you're very smart and you have people who loves you so much. Kandi abantu ntabwo bazi ko usoma ubaza n'umunyamategeko. Bazi inshuro wahamagaje umunyamategeko waba uzi ku kintu murimo muganiraho ngo abahe umujyo wo kuvuga, ntabwo babizi. So rero ntabwo mvuga ngo ntabwo watanye, ariko icyiza cyawe ni uko wiga kandi buri munsi. And then abanyarwanda turahubuka, turashukana, turi indyarya. Abantu bose bashuka yago, I'm sorry, abantu bose bashukana, abantu bapostingana ibintu hariya ku mbuga nkoranyambaga baba batabishyizeho, ntabwo bazi ko aribo bonyine bazakurikiranwa, ntibanagemurirwe. Ikintu gihari rero ni uko wabivuyemo gitore, amakosa wakoze warayabonye, ubu ngubu ufite umurongo mwiza ugenderaho, bakwitega. Mbararikira gushaka ama visa card bakazishyura kasa mutwe wajya bareba amakuru nyamakuru. Jaboy, welcome. Alo, mumeze mute, mumeze mute. Ni sawa kapoga. Ewa, naho ubundi ndumva ari ibintu bikazi. Gusa nashaka kugira ngo nkomeze, reka mbanze nsuze kabano, nsuze na Godfather. Okay. Mbahereze peace cyane buriya. Njyewe ndi umuntu utarumvaga the reason, ndi umuntu utarumvaga reason Godfather nyine yahitamo kureka ikintu yari yaratangije. Kubera ko ubundi icyo cyaba ari ikibazo cyanjye, kuko ubundi ngende umuntu udakunda no gutsindwa ngo numve ko natsinzwe. That's why naravugaga you can try uburyo wabikoramo ukagira, ariko ubwo nyine ari nuzaze nabyo I have to respect ibyo bintu. So reka mvuge kuri iki kintu cya RIB itangaje kuri case ya Yago. Urumva RIB nyine yo ibifite ibyo yari irimo nk'abantu bazi amategeko cyangwa se nk'abakurikirana ubugenzacyaha mu Rwanda. Gusa njyewe navugaga ko umusore wirwanyeho, reka ngusubize, yewe navugaga ko Yago afite right yo kubabaza uwo ari we wese wagize uruhare mu kubabaza umutima we. Njyewe niko nabyumvaga kandi I still ibyo bintu ndacyabiriho. So nimba umujama yaragize icyo ibi bintu bimubaho bikamubabaza, buriya abantu benshi ntabwo twese ntabwo abantu bose tuzi amategeko mani nibyo murangira avuze ko angaha aba bantu bafite ubwenge n'injiji. None se wowe barakubwira ko uburese gato barakubwira ko gukora uri kuri gitangaza, ntabwo nkwemerera gukomeza kuba uwo murangira tubwiye ko adakwiye kuba hari. Ibintu uri kuvuga uri kubivugana amarangamutima ari mu bwenge buke. Mbabarire, ntabwo mvuze ko udafite ubwenge, you know I do, uri umuhanga ndakubaha, ariko ibi turi kuvuga ntabwo nkwemerera gukomeza gutyo, nawe gerageza ushyire mu bwenge buke. Yes, nibyo nashaka. Uretse gato uremeranya kuvuga ngo afite right yo kubabaza abamubabaje. Oya, uretse gato bavuga ko ibingibi bimukururira mu gukora ibyaha biremereye. I know. Nicyo nshaka kuvuga neza Godfather. Listen, uyu sufata narasoza concept narindi kuvuga. Nemo ndavuga ko muri showbiz uko mbyumva, ntabwo abantu bose twese amategeko akenshi twisanga twaguye mu mategeko. Most of the time, kenshi abantu benshi bagwa mu mategeko batabyexpecting. Uramutse wexpectinga kuri buze guhura n'ikintu kiri buze kuguza n'amategeko, wagakwiye kuba waciye ku ruhande. Impamvu byageze aho ngaho rero nicyo nashaka kuvugaho, ni ukubera ko nawe yari amaze wenda urugero igihe runaka muri ibyo bintu, hanyuma nawe agera indi transact aravuga okay, nimba abantu barankoreye ibi, baravuze ibi, baragize guti iki gihe cyose, nkabona ubavugaho and maybe niko cyabo bagusobanuriye ko yareze bakakira ikirego cye bakanagiha ubushinjacyaha. Nari mpari bro, listen man, nari mpari ibyo bintu byose kabisa, ntabwo ndumva numva neza.
nari mpari ndabyumva babinsobanurira kandi je nago ndi against ya rib bro je ndimo ndavuga nk'umuntu umuntu uri muri umuntu wa showbiz ibyo bintu byatatswe muri showbiz very very far ibyo bintu rwose biri kure y'ibyo uko uri kubyumva umukozi wa rib yakubwiye ko abyuka mu gitondo babyuka mu gitondo barimo barashyaka uburyo bagenzi cyaha niko kazi kabo umukozi wa showbiz nawe abyuka mu gitondo agiye gushaka uburyo ari butwike cyangwa akora inkuru sasa aho rero uri kunjya mu matwi sinde numva point yawe mane fata minota 2 umpe point yawe nyumve bitutse tufata undi muntu okay the point is yago ibintu yakoze birimo ibyaha nkuko ribu yabitangaye yabyerekanye biranagaragara harimo bamwe muri mwebwe bagiye bamenshininga ibyo bintu harimo ibyaha mu byo yakoze ariko mbere yo kuvuga amagambo uri kwibuka amagambo avuze muri space ya Nobrena ejo kandi yatabiga njewe sinakubwiye ndikubyumva njewe ndi nabivuze kubera ko njewe nago nkora mu mategeko no godfather I have to take side y'umuntu ndaje nkubwiza ukuri according n'ibintu ndaje nkubwire urukumva nuko tutagira isoni nuko nyine tutagira isoni tuvuga hose ariko ntabwo akaba ari mu bantu batinyuka no kuvuga aho nga uvuga ko yagiye ari mu bigize ibyaha y'amagambo no way tete twumvikana ikibazo rero turavuga niba mujye mbabwira ngo tumeze abantu bahangaha bro tumeze nk'amazi urukumva mukanya niba fungura space mukanya ndakubwiza ukuri mukanya ugiye kuvuga mukanya niba fungura space bavuga ko yagoya ya, neza neza imeze nk'iyo Nobrena yakoze bakejo ni bakaza bagatanga ubuhamya ko yagoya ibyo yakoze uragenda uvuga ati ko yagoya kare utuzabantu uzamenye uretse gato ndaprayinga yes uyizane kabisa rero niyo mpamvu babwira ibintu byanga biratangaje n'abantu bari ahangaha biratangaje ni ukuvuga ngo wowe uri mu bantejo uribuka nesa avugura bigira yeah I support yago bro uziko bageze naho bakumanura uretse gato uziko bageze naho bakumanura wari wabaye utwitsi rero icyo none aya masaha urukumva utangiye gutemera yagoho itaka oya no uri kuvuga ko yagoze ibigize ibyaha yes my friend turi dukozwe muri hetaka kandi ari byo iyo badusobanuriye dufata side iyo badusobanuriye deka kuba bari ibintu mujye mubireka ibi ngibi nibyo bari kuvuga muraza hanga nubwo bavuga ngo aba social media influencer niko ducana umuriro ariko nimwe mucana umuriro buri natunguwe nkumvishe uravuze ijambo reka nkuvugiremo ku ijambo uvuze rirankanze turaganira ubona ushobora kuvana amagambo mu kanwa ukavuga ko yagoye yakoze ibigize ibyaha yes ribuse ntiyabyerekanye ubyemeye okay ubimenye ribu yabyemeye ko ribyerekanye ndakubaza ubibonye nonaha cyangwa warasanzwe ubibona oya nabyo nabonaga kubera ko najye niko ndi yago nuko nanjye ndi yago niko naguma kubikora ngaho mbabarira umutinge utaza gukora amakosa ndagusabye I do respect you my G mbabarira umutinge Jesus urukumba rero ibingi ibintu byo bavugaga nibyo umuvugizi wa ribu yavugaga gucana umuriro ni izina ry'Imana agiye kumubamba h'ibyaha nonaha space mu kanya nibakora space ya Big Nyash ya Big ikagatika umuvugizi wa ribu yahita agatsiko aragenda avuga bati yago wacu warozwe yago watotejwe yago agenda avuge rero niyo mpamvu mwe muraza mugacana umuriro mugasukamo mvugizo ari byabivuze mugafata petrole mugasukamo ni showbiz bro mujye mwenye na showbiz bayamaganye mujye mureka kuza gucana umuriro no nago yakwamaga mvugizo ari nago yakwamagana ibingibi rero ariyo mpamvu uretse gato ariyo mpamvu naje gusanga erega n'aya makosa ngiyewe nisanzemo yo y'uyu mwanda witwa nitago buvugizi muri mu bantu bacanaga umuriro mukaza mukavuga ati ni gute umwana w'umukobwa akorerwa ibikoti fadura koze gukora ubuvugizi godi fada turi uri mesia mwaje mu zindi space atinya gupfa winjira mu miryango y'abandi godi fada ni ikibazo muri twe same people ari mpamvu naje nkababwira nti mureke nkoreshe umutima nama wanjye niho umurongo nshaka niyo mpamvu nabikoze ariko kambere ukuntu mutangaje space yakurikiyeho godifada ntiyagira ugushuka kandi muri la space yindi mugiye kureba mu makomenti ya mwatangaga godifada twabona tumukize godifada yatumvira twamukira gisa n'intwaro urakoze abo bantu nibo baje muri space ya godifada
ntihagire ugushuka Godfather tuzagufite muri ubuvugizi twaba bande dore n'uyu munsi muri kubivuga Godfather ntabwo dushaka ayo mahitamo Godfather wibikora ntabwo niyo mpamvu navuze ngo muzibe n'ubundi ntabwo uzabireka rega niyo mpamvu nababwiye nti muri space yakurikiye muze duha umurongo iki kintu munyemerere abo bino bintu byakomerekeje kandi muri mu bantu bamfashije kuyoba mu kubikora nabi nimumfashe kubasaba imbabazi muri babi jabu kubona ushobora kuvanisha mu kanwa ryawe ukavuga ko yago yakoze ibigize icyaha ariko muri showbiz arimo agomba gukora biriya neza exactly muri showbiz muting amike yawe ubaye umuntu umwe urugero rwiza rw'abantu urukumva batagira double standard oya reka twumve Africa fate jambo ariko Godfather uzi umunwa yankubise uwo musore reka twumve uyu mugabo hari nanubu baduha umwanya ngo twabane twavuze ko tutagaruka kuri topic ya yago iri precise uri urakoze cyane yego ariko hari ikintu ngira ngo mbwire uyu mugenzi wacu nta kintu na kimwe wemerewe kugirirwaho nk'icyaha cyangwa se kubabazwa guhemukirwa ngo wihanire ibyo buri muntu wese arabizi niyo yari umugabo wa cyangwa umugore wawe showbiz iratandukanye urongera kumuvugiramo ndakumanura ikintu cyose ukora jyumenya context uri kugikoreramo umenye policies zikigenga aho urimo kugikorera rero ntago uzafata showbiz niyo wacu uri ku rutoki ntabwo uzafata showbiz ukorera anyway yangu izi ukubita handi hantu uko wiboneye izi beta ko umenya policies zigenga icyo kintu ni nabyo nigeze navuga kuri Godfather ko ashobora kuba yaraguye ku kibazo cy'uko ari gukora advocacy atari kumenya policies zigenga aho ari kuyikorera kandi none ikindi kintu Godfather utagomba kwicuzaho nta kuntu utari kugira abanzi kuko advocacy ari umuntu birimo gushyirishamo uwo muntu rero agomba gushaka strategies zose zo kugira umuntu hava akagira ari defender akunaka naka ari gatambutsemo ariko tugerageze twumve yuko hari ibintu byo biri gusikira bikabije nubwo turi kubidefender yago niyo yarahemukiwe muvandi urashaka kongera kuvuga ko nta gafite right lens y'abandi kuryo yakihanira niyo mpamvu leta yagishyiraho izo nzego zitandukanye kugera ku rwego rwo hasi bakaba kugira ngo baturinde ni advocacy Godfather niyo nkeka kariyo mpamvu leta yagishyiraho inzego zitandukanye kugira tubashe gukorana nazo muri advocacy twege twe kuba exposed ni hari space ugeze wakora byo uzanamo umudamu ufite umwana ari kuvuga yuko papa ubanza ari yagungu atari kwemera kumwandikisha ngiye mbaza uwo mudamu nti kuki utari kujya mu buyobozi kugira ngo ushake right y'umwana kari cyo kintu cyambere ntuzi no kumwexpose muri public ikindi navuga tujye tureka gufana ngo tugende inyuma y'umuntu tutanamufasha kureba ko ikibuga yari kugikinamo neza kugira ngo tumurinde ingaruka kandi nabyo birimo gukorwa cyane ikindi kuvuga ngo uwo munyamategeko nari umusore sinzi umusore ntabwo ndi gusoma izina neza Godfather uwo munyamategeko ikintu cyambere baragufashije umusore w'Imana n'abantu umunyamategeko ikintu cyambere baramufashije ni ukumenya kwibuka kuri policies za advocacy arimo gukora na kugira ngo iprotecting tujuru uba expose kwa ba victim ugakiza victim wa violence cyangwa se warenganye nawe ukaba victim and then mureke tureke wa mugani ku creature dutiko ngo turi kwa assistant ngo turi kugira gute izo show busy gutwika bafandi mubireke ariko ngo icyo navuga Godfather wakoze narivuze ngo yemodo hari ikintu dufashije twese Jembo na wabaye ntwari kwemera guca bugufi niba utaranize conflict management ifitemo iyo tala washobora kuzuga kereya mechanism du defense nkuko bari kuvuga ngo yanga gutsindwa ibintu bigasa nabi ariko icyo kuvuga ngo ntuzakora advocacy ubuse bwuri gukora iki aho ushobora kuzahindura strategy zo kugira ngo dufashe nyine kujya awe yabizaterwa ni urimo gukora murakoze na iyo ngiyo nababwiye ko nanga muzazikore urakoze cyane kandi uri muntu bangiriye inama kenshi cyane abantu batanabizi reka ndende narababwiza ukuri rero mwa bantu umwe mu minsi yashize mbere ni na mbere yuko ntekereza ko mbona ko naramake yatumwe gukorera space reka mbabwire n'ukuri kw'Imana ngiyewe nakiriye message
umuntu arambwira ngo ntabwo space zicyubaka urubyiruko space zamaze kuzamo amacakubiri izo ngizo ndabona nta kamaro zikimariye sosiyete nibwo nakangutse ibingibi bya umuntu yampaye message mu gihe cya yagoye yakoraga bya biganiro ari kunshumikanya itinyanga Rwanda umuntu w'umuyobozi aranyandikira kuri ntuzarambwira ngo space zamaze kuza nk'amacakubiri izo ntago zikiri space zubaka sosiyete nta kintu zikimariye urubyiruko izi ni space aho zigeze utuvangura turere space ziteye impungenge kurusha ukuntu space zakabaye zubaka sosiyete bro uwo munsi nibwo nasigaye ndwana n'umutima mvuga nti ibyo nitaga byiza byo gukora ubuvugizi bihindutse ikibazo muri sosiyete zihindutse space z'amacakubiri subiza inyuma ndeba abantu bose hano kuri iyi mihanda bro bamaze kunyishyiramo Godfather ndi umuntu mubi tureke ijwi ryanjye mudakunda kuko ari rinini cyane kandi muri igirira ishyari ndabizi ko mu nguntu babajene banga abahungu mu nyaka ko mbarusha ijwi rinini abantu baragenda banyishyiramo nsubiza amaso inyuma nuko ntabandira abantu neza nuko ntaganira n'abantu neza nuko niyo reka mbwize ukuri nziza gusanga nsubira inyuma nkakurura abantu twagiranye ibibazo kuva kuri ba mwene Karangwa kuva kuri ba Vincent wo muri Canada kuva kuri bari abantu bose nziza gusanga